Yesu Kristo nashimwe bene data bavandimwe, amahoro y'Imana nabane namwe. Ndabashimiye kubwo gufata umwanya wanyu tukumva ijambo ry'Imana. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto ba kabiri, ibice 4 n'umurongo wa 17 ndetse n'uwa 18. Yaranditse ngo, kuko kubabazwa kwacu kw'igihwayihwayi kw'akanya ka none kwiyongeranya kuturemera ubwiza bw'iteka ryose bukomeye. Natwe ntitureba ku biboneka, ahubwo tureba ku bitaboneka, kuko ibiboneka ari iby'igihe gito, naho ibitaboneka bikaba iby'iteka ryose. Uyu munsi tugiye gusangira ijambo ry'Imana rifite insanganyamatsiko igira iti umubabaro, inzira y'ububyutse n'ibyiringiro. Kuki Imana yemera ko tugira umubabaro? Ese hari icyo twigisha? Imana irashaka ko tumenya ko umubabaro si iherezo, ahubwo ni inzira yo gutura mu kwizera no mu kugirirwa ubuntu. Umubabaro mu buzima bwa muntu. Yobu yari umuntu w'intungane, ariko Imana yemeye ko anyura mu mibabaro ikomeye cyane. Yabuze abana, amatungo n'ubuzima, ariko ntiyigeze avuma Imana. Umubabaro si igihano cy'Imana, ahubwo ni igice cy'ubuzima bw'umukristo. Imana ntidutererana mu bubabare, ahubwo ibiri hafi yacu. Bavandimwe, imibabaro yacu igihe kimwe igiza ifite intego cyangwa ifite icyo ishaka kutwigisha, kandi ntidukwiriye kuyinubira, kuko tuzi yuko umubabaro ubyara kwihangana, kandi kwihangana niko kubyara kunesha, kunesha nako kukabyara ubunararibonye, ubunararibonye bukazana ibyiringiro. Ibyiringiro bidutera gukomera, kuko tuzi ko Imana itadutererana. Yesu yarababaye kandi ntiyari umuntu wo kubabara, ahubwo yababaye kubw'ibyaha byacu, yakomeretse kubw'ibyaha byacu n'ibicumuro twakoze. Imibabaro rero nawe yamugezeho, kandi yabashije kwihangana akuramo n'ibyiringiro. Yesu ubwe yanyuze mu mibabaro kugira ngo atwereke ko uyu munsi wa none tutari twenyine. Mwene data muvandimwe, nubabara ujye umenya ko hari umucunguzi wababajwe ku bwawe. Wirememo ibyiringiro kugira ngo ukomeze ubeho, kandi ukomeze ubeho ushima Imana. Imana uyu munsi wa none irashaka ko buri wese yihangana, kandi akihanganira mu kigeragezo cye arimo uyu munsi. Ni ukuvuga ngo iyo tubabaye, bene data, dufite umucunguzi utwumva, kuko yaciye mu nzira nk'iyo turimo. Imana yo mu ijuru ikomeze itugirire neza. Uyu munsi abantu benshi bakwiriye gushaka Imana, bakwiriye kwiringira ko imibabaro yabo ari igihe gitoya, atari iyo mu gihe kizahoraho. Ikindi kandi nababwira nuko umubabaro ari inzira yo gutsinda, ni inzira y'intsinzi, kuko imibabaro y'igihe gito iyo ngiyo irarangira, ariko dutegereje ubwiza tuzahabwa, nk'uko twabisomye ngo, kuko kubabazwa kwacu kw'igihwayihwayi kw'akanya ka none kwiyongeranya kuturemera ubwiza bw'iteka ryose bukomeye. Natwe ntitureba ku biboneka, ahubwo tureba ku bitaboneka, kuko ibiboneka ari iby'igihe gito, naho ibitaboneka bikaba iby'iteka ryose. Muvandimwe, nubona ubabaye, uhuye n'imiruho, uhuye n'imibabaro, uhuye n'ibiguhangayitsa, reka nkubwire ko kubabazwa kwacu ni ukw'igihwayihwayi, kandi twerekeje ku bihe byacu byiza bizaza, kuko ibihe bizaza nta mibabaro izongera kubaho, nta iziyongera, ahubwo tuzaba mu bwiza no mu byishimo twateguriwe n'Imana. Imana ikoresha imibabaro kugira ngo izatugororere mu bwami bwayo. Uyu munsi wa none, mwene data muvandimwe, ntago wakorera Imana uri udamaraye cyangwa se uri gukora ibyo wumva wishakiye, ahubwo hazamo no kubabara, hazamo n'imiruho, hazamo n'ibintu byinshi bishobora kuguhagaritsa umutima. Rero ntukabyinubire, kuko ni ibiryo by'umukristo. Umukristo wese ageragereshwa imibabaro. Rero nawe ujye wihangana, kandi uce bugufi umutima wawe, wirinde, urinde ururimi rwawe, urinde umunwa wawe, ubundi ikigeragezo ugitambukemo neza. Imana nayo izakugororera, kandi ejo hawe ni heza nukomeza kwitwara neza, ukagumya kubana n'Imana, ukagumya kwihangana, kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo kwihangana kujya gutera kunesha. Nshuti yanjye, uyu munsi niba uri mu mubabaro, ndashaka kukubwira ko Imana iri kumwe nawe. Hagarara mu kwizera, imibabaro si iherezo ryawe. Imana izaguhindurira amateka, kandi uko yabigenjereje Yobu, uko yamuhinduriye amateka, nawe rwose iraje kandi ije kubigenza neza ku buzima bwawe. Ihangane rero, wibabazwa n'ubuzima, wibabazwa n'inzara, ngo
ngo wumve ko bicitse ubuzima bwawe burangiye, wibabazwa wenda se n'ibindi bintu bitandukanye, ahubwo ihangane kuko Imana yashimye ko uhagarara muri icyo kigeragezo kugira ngo nawe uzabone amashimwe yo mu gihe kiri imbere. Uyu munsi rero Imana iri kukuremera amashimwe, uyu munsi wihagarara gukorera Imana, wikwicuza icyatumye ukurikira Imana ngo nuko uhuye n'ibiguhangayitsa mu rugendo, cyangwa se ngo nuko wanzwe, cyangwa se ngo nuko ubuzima bwawe buhagaze. Reka nkubwire ko hari Imana itabara abayo, hari Imana yumva, hari Imana itugirira neza. Uyu munsi rero ukwiriye gusengera abari mu mibabaro, ukwiriye gusengera abahangayitse, ukwiriye gusengera ba bandi babuze uko bagira, ba bandi babuze uko babigenza, ukabasabira kuko bene data kwa mu mibabaro birababaza, ariko hari Imana igitabara abantu. Nakubwiye ko imibabaro ariyo idutera kugira ibyiringiro, kubera ko umukristo utagira imibabaro rimwe na rimwe usanga badamaraye, ugasanga bifatanyije n'isi gukora ibibi. Ariko ibiryo byitwa umubabaro iyo bigeze ku mukristo niho aba agomba gukomera, ukihangana nyine, Imana ikagucisha muri urwo ruganda kugira ngo uzasohokemo urabagirana nka zahabu. Imana itugirire neza, Imana ikomeze kuduhana umugisha. Imibabaro rero si yo kukwica, si yo kugukuraho. Yagiriye neza Yobu, uyu munsi nawe yakwibuka. Akomeza wizere Imana kandi uyikunde, ukomeze ukore imirimo y'Imana, usengera abababaye, usengera ababuze uko babigenza, kugira ngo usabe Imana nabo ibakomeze, ibahe kongera kwizera no gukomeza kubaho. Kandi reka nkubwire ngo wikwizirikana wenyine, ahubwo sengera abana b'Imana, sengera isi, sengera ababaye, abuze uko bagira, sengera imfubyi, sengera abari hirya no hino, impunzi, sengera ababuze uko bagira, abananiwe n'imiryango yabo, ab'ingo zisenyuka. Ibyo gusengera byo birahari byinshi, kandi wafasha ni ukuri gusenga abantu kugira ngo nawe Imana iguhe umugisha. We rero umeze neza uyu munsi, sengera ababaye kuko niko Imana iri kugusaba uyu munsi wa none. Zirikana ko Imana iri kumwe nawe, ukomeze kuzirikana ko imibabaro y'iki gihe itazahwana n'ubwiza tuzagira. Imana yo mu ijuru ikomeze kubaha umugisha, ikomeze kubana namwe mu buryo bwose. Nababwiraga rero ngo imibabaro y'iki gihe ntabwo ikwiriye kudukura ku bwiza bw'Imana, ahubwo ni ibiryo by'umukristo biducisha mu ruganda kugira ngo tuzavemo dushyitse, kandi tubone n'ubuhamya bwo gukomeza abandi bazaca mu mibabaro nk'iyo tuzaba twaranyuzemo. Rero nk'uko nabibabwiye, umubabaro si igihano cy'Imana, ahubwo ni ibiryo by'umukristo, ni ubuzima, ni imibereho ya gikristo, kubera ko umuntu wese uri mu isi, cyane cyane abakristo, ni ukuri imibabaro ibageraho, ariko mujye mwihangana, mujye munesha, Imana nayo izabagororera. Imana ntabwo iba yadutereranye nk'uko nabibabwiye, ahubwo iba ishaka ko tugaburirwa, tugashyika, kandi tukuzura imbaraga zo kuyikorera no kunesha. Rero mwene data muvandimwe, ndagushimiye cyane. Imana ikomeze ikwagure, ikomeze iguhe imbaraga no kuyikorera no kuyikunda, kandi ikomeze ikugirire neza, iguhe gusengera abandi abababaye, iguhe ubutumwa washyira abantu, washyira umuntu ubabaye uyu munsi wa none. Imana ikomeze ikugirire neza. Uri umuntu rero, uri mu isi, kandi wambaye inyama n'amaraso. Uyu munsi wa none nawe imibabaro yakugeraho. Rero imibabaro nikugeraho, ujye wihangana, ahubwo ugire ibyiringiro, uvuga uti ubwo uyu munsi bimeze gutya, ejo bizagenda neza, ejo nzaba meze neza kandi nzashima Imana. Rero ibibabaro nikugeraho muvandimwe mu Kristo, we dusangiye ijambo ry'Imana, ujye wihangana. Nicyo nashaka kubwira uyu munsi. Imana iguhe umugisha, Imana igukomeze, kandi usengera ababaye kugira ngo nabo uyu munsi wa none Imana ibongerere ibyiringiro. Reka dusoze n'isengesho. Mwami Imana, turagushimira kubw'ijambo ryawe, dufashe kugukomeza no kukwizera niyo twaba turi guhura n'ibihe by'imibabaro, mu izina rya Yesu Kristo, amen.